Ripura shipuzipu ketosane purandi iyazataza gerigere amusuderi bane. Yego. Naguhitiyemo neza, reba sha. Oh, wambaye nka Bikira Mariya cyangwa niba ubonetse mu ijoro. Yambaye neza, uzabona nk'umukazana kuzima. Noneho njye nakunze kano k'imbere. Kano k'imbere niko wakunze, ariko nanjye naragakunze nkikabona. Ibaze ko nanjye nakabaye nkabona wagira ngo ni njyewe uje kurongorwa. Ababona gakwiriyemo. Wakabonye ntituzaba tujya twasohotse, urumva twagiye twasohotse, ujya usohoka. Nje nsohoka, hagarara neza ngufotore nkwereke. Uretse kumfotora, ngende kukwereka. Tuzaba tuba twasohotse, wenda mugende n'abanyuma, urumva ukuntu ujya mbona ababyina ayonye muzansebye. Reka turebe. Ewe data we. We rero nayo ni muri bizinesi bariya z'akazi. Ukuntu babyina, urumva bakabyina bamanuka bakagera hasi. Ibyo bintu babyumva gute? Bizaba ari umunyenga, bizaba bimeze nk'aho ari umunyenga. Ndetse ngo ushize bino bintu bitakwica nawe biseguye. Ejo ndi kubona bizaba bimeze neza. Ni impamo y'Imana, bigomba kumera neza 100%. Mama wanjye ariko ndeba hariya. Sinzi ko mama abona yarakize. Yarakize. Yarakize, yavuye mu bitaro, yasubiye mu buzima busanzwe. Yabizi, ejo bundi twarange Ariko turakanye. nibwo nakwambara gutya, nibwo nakwambara kuri kuba Bambaye mbere nk'abahinde. Ciciki, ciciki. Icani sitari pura shiputipu ketosane purandihi iyazataza gerigere amusuderi bane. Yewe nzakwigisha. Ibyo ndirimbo nk'abahinde. Ibyo ndirimbo ubu n'igihe ngucezereza ari indi ndirimbo uzi. Yayazi yazizi akayira kaja mu rwinani kazasiba munsi ntabwo yizi. Oya. Nayibaga. Kamubyinira ku rukundo. Ngo ibyabereye ku rwina sibyo byabereye ku nkono. Keretse nyibyinye gutya. Mfashe agacuma mu ntoki, mfashe agacupa mu ntoki. Ii, nibyo ngibyo. Ejo hantu hazaba ari ibintu Oh. Mwashushe mbere. Ubu ndimo Menya ndarepeta nari indirimbo gusinzira. nzabaririmbiye. Iya mbere ni akazu ka Diamond karakunguka. Eh, karirimba. Ii, ngo karahiye karahiye we, akazu ka Diamond karahiye. Uriya mu Karahiye. rugo rero twarasengaga. Kuko nyine njyewe ibintu byo gusenga najya mbigira. Mwarabatsinze cyane. Buriya si byo Mwarabatsinze ndetse abakinnyi. Abakenya. Oya, abatsinzi cyane. Eh, niko babita abakenya. Ii, babitaga abahuyu b'ubukenya. Abahuyu. Ii, uduhuyu. Burya abantu basengaga babitaga uduhuyu. Ii. Ii, ejo ntabwo ujya usenga. Ntabwo njya nsenga pe. Keretse wowe se ujya usenga? Eh? Ujya usenga? Oya. Tuzakora. Njye nsenga Kirisito yeza akuzwe. Mva nkubwire. Bagasubiza ngo Njye ukarya nshaka kuririmbira. utakurya. Ndikumva nshaka kuririmbira chéri, ndikumva ubu ngubu ndi mu rukundo, urumva hari Ririmbira indirimbo, hari numve. indirimbo mu nda yo mu gitabo. Hari indirimbo mu nda yo mu gitabo. Izamure numve. Ndirimbo, indirimbo yo mu gitabo si cyangwa Yee. indirimbo y'isi y'urukundo. Oya, ririmba iyo mu gitabo. Eh, ririmba. Nkunda Imana. Nkundaga Imana, Imana yakumpaye. Imana yakumpaye ni igitangaza. Ririmbaga. Ibyo Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni uko ibyo Imana ishaka ari byo. Kajwi, umva ko kajwi uririmba ukagira ngo ni Nicki Minaj. Ndahiro. Wageze hano turi. Umva, wambaye urukundo. Yego, ni ukuri nanjye ndagushima ko wampaye urukundo winjiye guturamo. Ako rero ujya ugira ntigira ukugutereta. Eh? Ujya ugira ntigira ukugutereta. Oya, niho niba Ako umuntu cyangwa afite amafaranga n'ubundi umuntu aramutereta kugira ngo sinjye nasa kwirirwa nkwirukaho. Rero ukuntu We amafaranga ni musoma kweli. Amafaranga Amafaranga arakora. Arakora. Akwigisha n'ibitari kumenya ukabimenya. Ukemera n'umuntu utari Yego. Ukemera n'umuntu utari kwemera. None se uzi ngo ngire abandi basore ntibari kunkunda? Ibaze ngewe wiyemeje nkaza nkagukunda, wambara ibi byenda, ibigofero, ujya ugira ngo harimo inda. Ako ndagukunda. Twabwimana. Ntujya uhindura imyenda. Ntabwo ni ukuvuga ngo wa mukobwa wanyu ushaka uzanabimenya, ntuzanambare neza kugira ngo werekane ko ufite amafaranga. Nyine wowe urandebera muri iki gisura mfite. Untereta ko wambwiye ngo ufite amafaranga. None wasanze ntayafite si? Urabisanga. None. Ariko byagakwiye kuba wambara neza. Oya, ntabwo kwambara ningera muri Rwanda bazajya bavuga ngo dore kiriya gisaza cy'umwana nta kintu kigira. Rero nurira kwifata Ariko nk'umukire uzahindura kubera uzahita ukenyuka. Uzahindura. Wamara kangahe mu Banyarwanda? Wamara kangahe ufite amafaranga wambara neza? Uzahindura kubera ko twabanye. Umunsi uzajya ugenda usebya wambaye gutyo. Ntabwo nzajya nagendana nawe uzajya usohokana n'abandi bagore bagenzi bawe. Cyangwa n'abasore. Ngo N'abagore niko yabikoze. Nagize ubwo nari numviranye mbo ubwo rero Ikibazo. Genda ukuremo iyo myenda, genda ukuremo iyo myenda, tuzayambara ejo mu bukwe, turaza kwigaragura wabona uje kwikandagira. Uzambara neza. Ahubwo imyenda yanjye ubu ndumva wayitera ipasi, wenda igahumura n'agapasi. Ni ukwambaraga neza si kwambaraga Uvuze ko neza. ejo utazigera Ntacyo. wambara neza. Ndatira mwene rwajikanye, ndamutira agakote. Uriya nabonye nawe wambara nkawe. Afite agakote keza ajana ku misiyoni. Ndahiro. Uzaba yambaye neza. Nzaba nambaye neza. Kuko urareba mu mazu ari hano n'abandi bavandimwe banjye n'abawe. Rero wasanze bambaye gutya, batangira bavuga ati: "Teta yashatse umugabo." Urumva? Yego. Ariko iyo umuntu yambaye neza baba Aba agaragara neza. Uzagaragare neza nyine babone ko Yego. Ureba impundu ingana, ugasanga usa nabi. Bavuga ngo ntabwo ari iyanjye. Ngaho birinduka ugenda ukuremo izo myenda. Hanyuma ese wabwiye bande? Ni bande watumiye? Abo mu rugo. Bonyine si? Nta nshuti ngira ngewe. Inshuti zanjye zose narazanze. Ubu ngubu ndi umukire, nta mpamvu yo kwifatanya n'abakene. Abo twiganye bose nabihenuyeho, urumva? None se waba uvugana iki n'abakene? Ngomba kuvugana n'abakene. Mbese ubu nyine wibagiwe ko ejo bundi wari umukene? Oya, genda ukuremo. Ntabwo ngira ngo nkurakaze, genda. None se ngutegure ibiki? Hmm? Ngutegure iki cyo kurya? Icyo untegurira cyose ntacyo ndakirya kubera ko cyateguwe nawe. Ndagukunda. Bigatuma ntemera n'umuntu ari kuyemera. Cyane. Ubwo rero sinaba mfite None se- amafaranga, ntabwo naba mfite amafaranga ngo nje kwiruka inyuma y'umuntu, reka. None ushatse Ahubwo kuvuga ko atari njye mahitamo yawe? Ntabwo ari njye. Oya nyine, kuba waraje ni byiza, ariko niyo utaza Ariko kuba ntabwo hari kuza n'abandi. Ariko uza babi. Ariko uza si umuntu usa Yego, nta kibazo ubu. Ngenda gutonesha, ndagusiga. Nanjye rero niyo mpamvu nahise mukunda, navuga nti mugabo ibyanjye byose twemeye kubana mu byiza no mu bibi, tukemera gushyingirana. Ndagushimira. Urumva? Ndagushimira cyane kubera ya nzu wayinyanditsemo. Ni ukuri nibyo byishimo mfite. Nzakwandikaho n'ibindi. Sahira. Ndakugura imodoka yo kujya uragenda kugira ngo ujye ugenda wambaye bino bikanzu byiza, yego. Yakoze pe. Moto. Yo kujya atembera, nta mpamvu yo kugendaga n'amaguru. Noneho abantu twaturanye mbona mu modoka Yego. nkabacaho, nkabakubita umucucu. Oya, uzajya uratera n'ibisikogoro. Noneho si nk'abantu. Urijijisha ukajya mu mukoro ugahita utera Oya, nk'abantu tuba twaraturanye bavuga ngo biriya bikorwa bizarumba, bakabona ntwaye imodoka. Bakabona ubyibushye nk'urupfu, bakaba banareba ukuntu kibyibushye nk'urupfu, ngo nta mugabo kizabona. Nawe rero uba ukomeretsa. Oya, ntabwo Kandi wibuke ko ejo dufite ubukwe, rero sinabona yo gukomeretsa. None se ubona bakavuga ngo dore uko kingana nk'urupfu. Ariko njyewe ukomeza Cyangwa uko mbyibushye. urukundo Gutya. rw'Imana. Gutya mbyibushye, urumva? Gutya mbyibushye. Ni nk'umugozi. Niyo ntari kukubona, n'undi uwo ari we wese ariko nkuzi ndi mwiza mu maso, n'ahandi hantu meze neza, ndiyizeye. Urumva ntabwo meze neza se? Uyu umeze neza, ese waba ubyibushye umeze nk'urukundo rw'Imana, ukaba umeze Nawe nabi. Nawe nyine, nawe impamvu wanyemeye ni uko nawe ubwawe ntabwo wizeye mu buriri. Ngo? Ni uko uzi ko ufite amafaranga. Utangiye kunsuzugura. Oya. Tukiri Ntabwo ari ukugusuzugura. Ntabisubika mama, buranyo ntabisubika. Ni ukuvuga ko ubundi iyo abantu babanye baba bagomba kubwizanya ukuri, ahubwo bagashaka umuti w'icyo kibazo. None ubwo mukino uwuhe? Nyine wowe usoza utari wanatangira.